Joseph, Joseph! Karame, mabuja. Kutanzanira imvange ngo nirire, ariko bimeze bite? Imvange nayizi, mabuja. Mpereza. Hanyuma ufate ya kawunga yaraye, aba ariyo uza kurya. Hari n'imboga mu isafuriya, ariko uzane hano, hari icyo nshaka kukubwira. Wicarane. Mwanaume angapi? Turasangira, twamara gusangira ukajya no kurira ku byawe. Si mabuja, kurya imvange ukayirya na kawunga. Kawunga yanjye nari nziza ntegeye. Kugira ngo Kawunga yanjye nari nziza ntegeye. Kawunga, urabaza wowe. Hano nari nasize kawunga yanjye nari kurya. Kongera ni kujyana n'ubundi. Ariko reka nkubaze, uretse kugenda, ibirungo byose naguze waragiye ubiteka muri kawunga. Kurya ntanariye nijoro, wagiye ubiteka muri kawunga byose, kubera ko uzi ko ntajya ndya nijoro. Urangiza ubirya wenyine, urangiza uranirariza. Mbese mabuja. Urangiza ungarura imvange zibishya, zirimo ibitoryi byahishije, zirimo ibikaroti byanambye n'ibishyimbo byagaze wavuze mita. Se, reka nkubaze. Oya. Imvange zibishye. Ibi ngibi birabishye. Gahunda ukaba uriya Ntabwo kano zingahe? tuboga ko tutaryoshye. Mugatwongereshereza ibiryo, batuzanira Mbese ibiryo. mabuja, ko ibirungo byose nagiye mvangavanga hose kugira ngo. Batuzanira ibiryo, tukirira ibyo. Oya, wikorere. Cyangwa bidakaraba. Bihorere, barya ibi ngibi. Oya. Bikizana. Ntibike, mabuja. Bika n'ibi ngibi. Tuzanira ibiryo twirira. Arakubeshya, ntabyo bahashye. Byashize Bihorere. mu isafuriya. Tuzanira byashize. isafuriya tunayikumva, ariko. Biranabishye. Isafuriya yashize. Uyu ni umuntu. Sakare, mujye muvanga ubusambo nibo. Ujye gukomba Mujye iby'iwawe. mumenya ko umushyitsi ari umwami. Basore. Ujye umenya ko umushyitsi ari umwami. Sini mwese mwaje mwa Zana ni iki isafuriya, wowe? zana ibyo, Ni zana iki? ibyo. Kwirirwa koko njye. Urabwirirwa, fata ibi ngibi bari tujya kurya. Ahubwo bimuhe, yatuzana ibyo mu isafuriya. Ibi bivange birabishye, ngaho ndebera. Ntabwo mufite aha rwose, turaniyarurira. Ye, ntabwo nabyemera. Iyi sahani nta soni. Turiremo aha ngaha. Wibeshye urebe, wibeshye. Rero abashyitsi. Ujya muri rugo mbere. Ese mabuja, abo bashyitsi baje no kudutegekera mu rugo rwawe. Urugo twagendereye none si iwawe. Ntimukicishe abashyitsi inzara ariko. Oya, kure. Niba ari byo, nimuze kudutegekera iwawe. Waramwana wowe. Iyo ndashyigikira mabuja. Waramwana. Nacyo kimeze nk'icyaro. Ushobora Mabuja, tubareke se butu. Ntabwo akorwe mu ntuza, arakoresha intoki ze mu isafuriya yanjye. Umukozi wanjye kandi njye umuhemba, mwari mwakujya kubika, turabirarira nijoro. Se Nako ni wowe ubeshya. Twakabaye turi. Njye nakabakabura, njye nkabwirwa. Akana k'ibihumbi kugenda. Nawe se mugira vuba musohokere aho ngaho, mugira vuba mugende. Barangije kurya amabuja. Narangije njyana izo mvange zawe. Mbega urugo! Oya, oya. Rero aba bashyitsi ubundi. Nawe genda ubaherekeze, Ubundi ugenda baza muri kuhamagara.